komere mama gazi ari nyamatsa rwanda kunga yigabije hora nyimetsa nkuru zivugiye ku rugerero we ndekezi we genda ndekezi uraherewe icyo ngukundiye urumuntu mugabo bajya bandekezi ndavuze n'umuntu w'umugabo uwabuga ibigwi byawe bakwira bugacya kubukoza ibitingero nyinshi ndekezi we genda ndekezi uraherewe icyo ngukundiye urumuntu mugabo kuva umuntu yatura kuri iyi si yagiye ahangana n'ibyorezo byinshi bigahitana benshi abasigaye bagakomeza ubushakashatsi bashaka imiti n'inkingo indwara zimwe zikavurwa zigakira izindi zikigira akagarara ushobora kuba warigeze kurwara ibicurane inkorora cyangwa se umutwe ariko ibi bisanzwe hari iyi ndwara iba isa n'isanzwe ndetse ukumva uyizi kuko uba wibwira ko wigeze kuyirwara nyamara ukazasanga yari icyorezo gihambaye ndetse kica mu mateka y'isi kuva kera ndetse kugeza n'uyu munsi usanga abantu bafite uburyo babanagamo n'ibibakikije ngo ubuzima bukomeze nyamara muri ibi bibakikije niho kenshi hagiye haturuka n'indwara z'ibyorezo byibasiye muntu ubundi imihindagurikire y'ibihe n'ikirere nabyo bikamuteza ibiza bitahwemye kumusiga iheruheru tutirengagije n'ibyo yagiye yikururira ubwe nk'intambara n'ibindi ngiye kukubwira bimwe mu byorezo kirimbura cyangwa se kirimbuzi byibasiye isi dutuye nkaba ibyo ndi buvugeho ari bike cyane kuko iby'amateka twereka byo ari byinshi cyane mbese ntibigira ingano ndakubwira ku byorezo byabaye ndengamipaka pandemi iyo bavuze epidemi ni icyorezo kiba kibasiye abantu mu gace runaka cyangwa igihugu runaka ntikiharenge ariko iyo cyambutse imipaka kikagera mu bihugu byinshi cyitwa pandemi ariko mu kinyarwanda bigumya kwitwa icyorezo ukomere mama gazi ari nyamatsa rwanda kunga yigabije hora nyimetsa nkuru zivugiye ku rugerero we ndekezi we genda ndekezi uraherewe icyo ngukundiye urumuntu mugabo bajya bandekezi ndavuze n'umuntu w'umugabo uwabuga ibigwi byawe bakwira bugacya kubukoza ibitingero nyinshi ndekezi we genda ndekezi uraherewe icyo ngukundiye urumuntu mugabo reka duhere ku cyorezo cyiswe ubushita bwirabura la peste noire iki cyorezo cyiswe ubushita bw'umukara peste noire kuko cyadutse bwa mbere mu baturage bari batuye bakikije inyanja y'umukara mer noire ahagana mu mwaka w'igihumbi magana atatu na mirongo ine cyibasira uburayi na aziya kirabiyogoza cyane hari imibare imwe ivuga ko cyahitanye abantu basaga miliyoni mirongo irindwi n'eshanu mu burayi no muri aziya ndetse ngo hagati y'umwaka w'igihumbi magana atatu mirongo ine n'irindwi n'igihumbi magana atatu mirongo itanu n'ibiri uburayi bwaba bwaratakaje abaturage babarirwa hagati ya mirongo itatu na mirongo itanu ku ijana by'abari babutuye bivugwa ko muri icyo gihe abantu batari bifitemo ubwirinzi anticor bwahangana n'iyo bakteri nshyashya yiswe Yersinia pestis iki cyorezo cyarakaze cyane kandi gikwirakwira isi yose vuba ku buryo mu ihosha ryacyo ngo cyari kimaze guhitana abantu babariwe muri miliyoni ijana umwanditsi Ibn Khaldun yaranditse ati icyorezo gikaze cy'ubushita cyituye ku batuye uburasirazuba n'uburengerazuba kiyogoza ibihugu nta mpuhwe n'ubukana bwinshi gitwara hafi igisekuru cyose cy'abari bariho kinasenya hafi y'ibyari bimaze kugerwaho byose mu iterambere iki cyorezo cy'ubushita bwirabura kimaze guhosha hadutse ikindi cy'ubushita bwiswe Justiniani cyangwa se la peste Justinienne hari amateka avuga ko iki cyorezo cyaba cyaradutse cyangwa se cyaratangiriye muri Afurika mu gihugu cya Egypte ariyo Misiri ahasaga umwaka wa magana atanu na mirongo ine w'iri bara turimo kigera mu mujyi wa Constantinople mu mwaka wa magana atanu mirongo ine na kabiri aho bivugwa ko cyahitanaga abantu basaga ibihumbi icumi ku munsi nk'uko bimeze n'uyu munsi ingendo z'ubucuruzi nizo zakwije icyo cyorezo cy'ubushita bwa Justinian la peste Justinienne gikwirakwira vuba mu bihugu bituriye inkombe z'ikiyaga cya Mediterane kibasira cyane Ubutaliyani kigera mu Bwongereza na Ireland ndetse na Siriya mu burasirazuba nyuma y'imyaka mirongo itanu iki cyorezo ngo cyaragarutse kica abantu batabarika mu kugereranya bakavuga ko babarirwaga hagati ya miliyoni makumyabiri n'eshanu na miliyoni mirongo itanu kimwe n'icyorezo cy'ubushita bwirabura la peste noire ubushita bwitiriwe Justinian
Kinani, la peste Justinienne, nabwo bwaterwaga n'agakoko bakteri kiswe Yersinia pestis. Iki cyorezo kikaba kiri mu byorezo byahitanye abantu benshi mu gihe gitoya, kikaba kandi cyaradutse ku ngoma y'umwami w'abami Justinien, ubwami bw'abami bwa Roma, ari nayo mpamvu cyamwitiriwe. Iki cyorezo cyamaze igihe kirekire cyane, kuko bagereranya ko cyamaze imyaka igera kuri 200. Nk'uko twabibonye, inyandiko zitandukanye zigaragaza ko cyahereye muri Afrika. Bamwe bakavuga ko ari muri Ethiopia, abandi bakavuga ko ari muri Egypte ariyo Misiri. Udukoko bakteri twiswe Yersinia pestis twanduze indwara, bavuga ko twabaga turi mu mbeba, tugakwirakwizwa mu bantu n'inda zabaga zarumye izo mbeba, nyuma zikaruma abantu. Ubundi indwara igakwirakwira mu migabane yose y'isi binyuze mu ngendo z'ubucuruzi. Ahanini zakorerwaga mu mato mu nyanja, kuko isi yari itaratera imbere mu bijyanye n'indege n'imodoka nk'uko bimeze uyu munsi. Bitewe n'uburyo abantu bapfaga, bikagezaho ku munsi hapfaga ababarirwa hagati y'5,000 n'10,000, icyo gihe nta myaka yari ikiboneka, kuko abahinzi benshi bari barashize, ubwo kandi n'izindi nzego zitandukanye byari uko. Byagezaho bamwe mu banditsi b'abakristu nk'uwitwa John wa Efeso, bandika ko iki cyorezo cyari uburakari buhambaye bw'Imana, ikaba ngo yarahannye abantu bitewe n'amahano yabo. Gusa ibi ntibyari byo, kuko gitera twamubonye yari imbeba n'inda byakwirakwizaga ka gakoko ka bakteri Yersinia pestis. Ikindi cyorezo cyaje kuyogoza isi ni umushwiza cyangwa se ibicurane byiswe ibya Espagne, la grippe espagnole, yamenyekanye cyane nka influenza. Kimwe na COVID-19, icyorezo grippe espagnole cyabonetse bwa mbere mu Bushinwa, kiza ari ndengamipaka, cyitirirwa Espagne, kuko cyahise gihitana umwami w'iki gihugu Alphonse wa 13. Kuva mu mwaka w'1918 kugeza mu mwaka w'1919, grippe espagnole yishe abantu barenga kure abari barahitanywe n'intambara ya mbere y'isi, kuko bivugwa ko iki cyorezo cyahitanye abaturage basaga 1/3 cy'abaturage bose bari batuye isi icyo gihe. Icyorezo cy'ibicurane bya Espagne, grippe espagnole cyangwa Spanish flu, kiri mu byashegeshe cyane isi mu mateka yayo, dore ko abarenga 1,500,000 mu mpande zose z'isi bacyanduye, kikaza kongererwa ubukana n'uko abantu bari barashegeshwe n'intambara ya mbere y'isi, ndetse hakaba hari n'abemeza ko cyaba cyari imwe mu ngaruka zayo. Ubushakashatsi bwakozwe buvuga ko icyorezo cy'umushwiza cyangwa ibicurane bya Espagne cyahitanye abantu benshi cyane, aho Institut Pasteur yo mu Bufaransa, iki kikaba ari ikigo kabuhariwe mu bushakashatsi ku ndwara no mu buvumbuzi bw'imiti, cyatangaje ko grippe espagnole yaba yarahitanye abantu basaga 30,000,000, mu gihe hari abandi bavuga ko iki cyorezo cyaba cyarahitanye abagera kuri 100,000,000. Ibi bikaba byegereye ukuri, kuko twabonye ko abacyanduye babariwe muri 50,000,000, kandi bikavugwa ko umuntu umwe kuri 5 babaga banduye yapfaga. Mu byorezo byibasiye isi kandi mu mateka yayo, higeze gutera ikindi cyorezo cy'umushwiza, niryo jambo rikunze gukoreshwa kuri grippe, kuko ubundi bicurane ni rhume. Icyo cyorezo ni cyorezo cyiswe grippe ya Asia cyangwa se grippe asiatique. Iki kikaba cyaratewe na virusi ngo yaba yarakomotse ku gishuhe cy'agasozi ikagera mu muntu. Iyi virusi nayo yabonetse bwa mbere mu gihugu cy'Ubushinwa mu mwaka w'1956, yambukiranya Singapore, ifata Hong Kong, igera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bikavuga ko mu minsi mike cyane iki cyorezo cyahitanye abantu babarirwa muri 4,000,000. Mu byorezo kandi bikomeye byibasiye isi hari n'icyorezo cya kolera. Ikindi cyorezo ndengamipaka kibasiye abatuye isi ni indwara ya kolera, abanyarwanda bise macinya n'ubitararandurwa burundu. Kolera cyangwa macinya nicyo cyorezo cyo mu kinyejana cya 19 cyashoboye gukurikiranwa ku rwego mpuzamahanga, dore ko cyaduka mu mwaka w'1817, kikabanza kwibasira Uburayi, ubundi kigakwira imigabane yose y'isi nta n'umwe cyoroheye. Uyu munsi kibasiye cyane umugabane wa Afrika. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS ritangaza ko buri mwaka icyorezo cya kolera ariyo abanyarwanda bise macinya gifata abantu bagera kuri 4,000,000 kigahitanamo abagera ku 100,000. Iki cyorezo abanyarwanda baragitinye cyane, aho bakigize indahiro, ugasanga umuntu ararahira ati mba ndamacinya, cyangwa agatukundi ngo arakicwa n'amacinya. Ikindi cyorezo
kiri mu byibasiye isi cyane kandi n'ubu ngubu bikiyugarije ni icyorezo cya sida. Ibimenyetso bya mbere by'icyorezo cyaje kwitwa sida byatangiye kugaragara mu mwaka w'1970, ariko impuruza itangwa ku buryo bukomeye muri Nyakanga 1981 ubwo ikigo Centre pour le contrôle et la prévention des maladies kiri Atlanta muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyerekanaga ko hari abarwayi bagaragazaga igabanuka rikabije ry'ubwirinzi bw'umubiri ku buryo butari busobanutse, victimes souffrant d'un déficit immunitaire inexpliqué, inyito sida mu magambo arambuye syndrome d'immunodéficience acquise, yemejwe mu mwaka w'1982. Kuva sida yamenyekana ahagana mu mwaka w'1982 kugeza ubu abasaga miliyoni 100 ku isi bamaze kuyandura kandi ababarirwa hafi muri 1/2 cyabo yarabahitanye. Kugeza uyu munsi iyi sida nta muti nta n'urukingo ifite, cyakora hariho imiti bita antiretroviro ARV mu magambo ahinnye ihabwa abayanduye bikayigabanyiriza ubukana bikabongerera iminsi yo kubaho. Nyuma ya sida abatuye isi bibazaga niba hari ikindi cyorezo kizaduka gifite ubukana nk'ubwayo cyangwa se kiyirusha ubugome, mu gihe hari hamaze iminsi havugwa indwara ziza zikoreka imbaga ariko ntizihite zirenga imipaka. Twavuga nka virusi ya Ebola yitiriwe umugezi wa Ebola wo muri Congo Kinshasa umwaka wa 2019 wasigiye abatuye isi cyorezo cya COVID-19, bituma veni tuyinjiramo ari Nshinwa. COVID-19 ni icyorezo cyica giterwa na virusi iyo mu bwoko bw'amavirusi yitwa corona, ari nayo mpamvu bayita coronavirus. Iyi virusi yabonetse mu Bushinwa mu mpera z'umwaka wa 2019 mu mujyi wa Wuhan, umurwa mukuru w'intara ya Hubei iri rwagati mu gihugu cy'Ubushinwa. Iyi virusi iboneka bwa mbere bayisanze mu barwayi biganjemo abaremi isoko ry'amafi rya Wuhan, isoko rinacururizwamo izindi nyamaswa zirimo inyoni n'ibisiga, inkwavu, inzoka n'ibindi. COVID-19 iterwa na virusi iyo mu bwoko bw'amavirusi ubundi aba mu nyamaswa ariko ashobora gufata n'umuntu, ari nako byagenze bigakekwa ko hariya Wuhan ishobora kuba yaratewe n'abacuruzaga ubucurama mu buryo butemewe, bivuze ko baburiye budapimye kandi ngo bwibaniriye virusi ya corona. Biturutse kandi ku iterambere ry'itumanaho rishingiye ku ngendo cyane cyane izo mu ndege, COVID-19 yahise ikwira isi yose ku buryo buteye ubwoba, ari nako yica abantu buri munsi biganjemo abo mu bihugu twakekaga ubuhangange nk'Ubushinwa aho yateye ituruka muri Iran, Ubutaliyani na Espagne, inyura Canada maze igeze muri Amerika ya Donald Trump isikitanzitse. Wakwibaza uti ese ko numva kuva kera isi yagiye yibasirwa n'ibyorezo bitandukanye, mu Rwanda byabaga byifashe bite? Kuva ahasaga umwaka w'1746 kugeza uyu munsi u Rwanda rwagiye ruhura n'ibyorezo by'inzara, indwara z'abantu ndetse n'amatungo bikoreka imbaga y'abatagira ingano, bigashegesha igihugu ku buryo ubuyobozi bwariho bwagiye bufata ingamba zikomeye zijya gusa n'izo tubona ubungubu. Mu gitabo cye Imizi y'u Rwanda, umwanditsi umusizi akaba n'umunyamateka Nsanzabera Jean de Dieu agaragaza ko ubwo hari hashize imyaka mike umwami Mibambwe se ntabyo yimye ingoma, ni ukuvuga ahasaga umwaka w'1746 mu Gisaka hateye ubushita bukarimbura abantu batagira ingano. Icyo gihe mu Rwanda hari intambara itoroshye muri za ntambara z'izungura, intambara yari ishyamiranyije umwami se ntabyo na Gatarabuhura washakaga ingoma ku mbaraga. Umwami se ntabyo yabashije guhashya Gatarabuhura ahungira mu Gisaka. Mu gihe biteguraga gutera mu Gisaka hateye indwara y'ubushita, bituma Abanyarwanda batinya guterayo ngo batazana icyo cyorezo, ndetse n'umwami ubwe aca iteka ko nta muntu ugomba kwambuka Nyabarongo agana iburasirazuba bw'u Rwanda kugira ngo atagira aho ahurira n'iyo ndwara. Umwami nawe yarimutse aza gutura muri Taba ya Gitarama ahitwa Remera, ubu habarirwa mu karere ka Kamonyi, ndetse n'amato yose yambutsaga abantu muri Nyabarongo abuzwa kongera kwambutsa abantu. Mu rwego rwo gushyira mu kato igice cy'uburasirazuba, umwami Kimenyi Getura wayoboraga Igisaka icyo gihe nawe yatinyaga u Rwanda kandi agahora azi neza ko icyo ari cyo cyose igihugu cy'Abanyarwanda bashobora kugitera bakakigarurira. Ibyo nibyo byari byatumye yigira inama yo gushyigikira Gatarabuhura akanamutiza amaboko ngo aze kwigarurira ubutegetsi mu Rwanda, bityo nawe igihugu cye kigira amahoro. Kugira ngo ahangane n'ibyo bibazo byose, umwami se ntabyo yashyizeho ibyitwa inkoto twagereranya na bariyeri z'uyu munsi, abishyira hirya no hino mu gihugu cyane cyane ku mbibi zihuza u Rwanda n'Igisaka, ari nayo mpamvu iyo uturutse ku Kamonyi ugiye i Kigali iyo wambutse i
ikibaya cya Rwabashyashya unyura hitwa mu Nkoto. Uyu mwami Kimenyi Getura wari ufite kwibasira u Rwanda cyane, yaje guhimba amayeri yo kohereza umuntu mu Rwanda agenda yita ko ahunze igihugu, bityo akaba ashaka ubuhungiro ku mwami Sentabyo. Uwo muntu ngo yaje yitwaje impano y'impuzi ikoze neza, ariko iyi impano yari iy'uburozi kuko bari barabanje kuyambika umunyabushita. Umwami Sentabyo utaragize amakenga y'ikigambiriwe yahise akenyera iyo mpuzu imwanduza ubushita, ari nabwo bwamuhitanye. Nubwo Sentabyo yahitanywe n'ubushita nk'uko twari tumaze kubibona, yari yaragerageje gukingira Abanyarwanda ntibabwandura ngo bukuru kumbe. Mu ngamba yari yafashe zo gukingira Abanyarwanda nuko yategetse ko nta munyagisaka winjira mu Rwanda, Abanyarwanda nabo bakabuzwa kujyayo, ari nabwo mu gihugu hose hashyirwagaho za Nkoto twabonye arizo bariyeri zakumiraga abashoboraga kuva mu Rwanda bajya mu Burasirazuba, cyangwa se abashoboraga guturuka mu Burasirazuba baje mu Rwanda. Si ibyo byonyine, kuko hagati y'umwaka w'1746 n'1746 mu Rwanda hadutse indwara z'ibyorezo zitandukanye zahitanye n'amatungo. Muri izo twavuga nko mu mwaka w'1890 kugeza 1891, ubwo hateraga indwara y'amatungo yiswe muryamo, yibasiraga cyane cyane amatungo magufi. Mu mwaka w'1907 kugeza 1908 hateye nanone indwara y'amatungo yiswe uburenge, iyo ikaba yaribasiraga cyane inka. Mu mwaka w'1920 kugeza 1927 hateye indwara y'amatungo yiswe iragara, naho mu mwaka w'1934 kugeza 1935 hongera gutera muryamo yibasira cyane cyane amatungo magufi. Naho kuva mu mwaka w'1936 kugeza 1937 haduka indwara y'amatungo yiswe amashuya yibasira nanone inka. Kugira ngo abami b'u Rwanda bahoshe ibyo byorezo byibasiraga amatungo, bakoraga imihango yo gufukura amariba mashya, mwumvise nk'imihango iyo mu nzira y'ishora. Aya mariba mashya rero barayafukuraga nanone bijyanye n'imyemerere n'ubuhanga bwabo icyo gihe, bakayatera ibyuhagiro bagamije kuvura izo ndwara n'indi mihango myinshi bakoraga yateganywaga n'ubwiru. Bikagaragaza ko Abanyarwanda babaga bafite amakenga ko amariba asanzwe yabaga yaranduye. Hari n'indwara z'ibyorezo kandi zibasiraga abantu zikarimbura imbaga ku mpamvu zo kubura imiti, abazirokotse zikabasigira ubusembwa. Indwara z'ibyorezo zateye mu Rwanda zikibasira abantu zirimo ubushita bwateye hagati y'1893 n'1894, bwongera kugaruka mu 1916 kugeza 1917, naho mu 1917 kugeza 1918 hatera mugiga, yongera kugaruka mu 1935, naho mu 1945 Abanyarwanda bibasirwa n'indwara yitwa ibihara. Ibyorezo by'indwara nk'izo byateraga abami b'imbuto n'amatungo batangaga amasubyo, ariyo miti y'amahumane yo gucubya ibyo byorezo by'indwara. Nyamara ku buryo bufatika byagiye bukemurwa n'uko imiti n'inkingo za kizungu bigenda biboneka, ari nako ubuvuzi butera imbere n'amavuriro akiyongera. Ku rwego rw'isi, uko ibyorezo byagiye bisimburana, ni nako ubushakashatsi ku miti n'inkingo bwagiye bushyirwamo imbaraga, bituma bashobora guhashya no kugabanya umuvuduko w'indwara zimwe na zimwe nk'imbasa, iseru n'ibindi. Gusa nanone ubu bushakashatsi hari abatajya babushyira amakenga, aho hari virusi zaduka bamwe bagakeka ko zaba zarakozwe n'abantu. Tugarutse kuri coronavirus, abahanga bagaragaje ko ari virusi yakomotse ku gacurama ikagera ku muntu, umuntu nawe akayisakaza mu bandi. Ukomere mama gazi ari nyuma cyangwa kuga yiga bijohora gipeta nkuru zivugiye ku rugerero we ndekeziwe genda ndekezura herewe icyo mukuni y'urumuntu gabu bajya bandekezi ndavuze n'umuntu uvuga uwa bugi bigwi byawe bakwira bugacya kuko dutinyero nyinshi ndekeziwe Ina ndeche zurawe rewe Icha wa mkune yuro munu gabu